Aya yose nibyo yazanye ubu. You don't know now. Umutwe wawe ahubwo. Amabeni ubundi yaziye iki koko? Kandi mbona hari amabeni y'abantu. It was at this moment Izo mbaraga waziburiye he? By'ubugoryi aho ngaho. Mva, nshaka pizza. Ushaka? Pizza. Pizza. Igura angahe? Muri 30. 30,000? 30. Turashize none. 30. Ayo amafaranga 30 urayazi? Ubwo se nta gandi gandi. Eh? Shavuga undeba. Kumva hanga. Aje ntabwo unyitaye hose. Suri gukora hasi. Nirya ntari. Urayima cyangwa? Nta mafaranga nifite mbabaye. Ese urumva twavugana iki njyewe niba utabasha kungurana ka pizza? Urumva ushaka kugipuriza, eh? Oya mani, ntabwo ari igipuriza, ni pizza. Uvuze ijambo uvuze rya kabiri ngo nima? Mani, none. Icyo kintu nyanga kuba icyamani rero. Mbese ugira ngo muravuge nde? Eh? Ese ndeka nkubaze. Turakundana cyangwa turi guteretana? Nanjye ntabwo nakundana n'icakarafu nkawe nta kintu ngurira. None uhagaze yanjye ukora iki? Ubundi se wanyabizaga umbaza iki? Turashize none. Nimba ntacyo nakubaza rero, iyo puriza iyo nshaka kuba iyo puriza. Igihe nshaka bayikugurira. Se jya n'umusirimu umenye kubivuga, babyita pizza. Sawa. Nyine ushaka wagigupuriza, igipuriza ni akazi kawe. Ariko Njye ntabwo uri proud yawe. itonde nkubwire. Ntabwo ntacyo nkubwiye. Nyamunka bari itankumba. Uzangarukira akira. Akira. Inde njye pizza nawe. Uzamenya ko gukundana n'umuntu atari amafaranga. Urukundo rwa nyaryo ntacyo rugura. Nta n'icyo rutanga kugira ngo Umva urukundo bro, njye nta rukundo mfite rutari urw'amafaranga. Nta n'undi uzabona ugukunda udafite amafaranga. Sawa. Wancakarafu. Ariko akira uzangarukira. You don't know now. Ushaka beneri. Uzabimenya sha. Uzabimenya neza icyo ndi cyo neza nubibona. Sawa. Alo? Se buyaga ko ari wambwiye ngo turasohoka, ahantu uri hehe? Mbana n'ibiraya hano. Cyangwa gahunda wayivuye? Nta n'ikiza bakwikora, n'imiti ntibayifata. Tebuka twigendere. Wagiti. It was at this moment he knew. Bimeze bite se? Sha mwahangwa nayo muherutse ariko tu. Tuburanye muri iyi minsi. Sha nyine namwe mba nibereye muri job nyine tu. Nawe uri mu kazi. Aho yose niho yashombye mwana. Aya yose nibyo yazanye ubu. Sha umutwe wawe ahubwo. Amabeni ubundi yaziye iki koko? Kandi mbona hari amabeni y'abantu. Akabakire muransi tutabara agafashe nyine wowe wivugira ibyo ngibyo mwana. Amabuye yose niho Usigaje yatunze. kuva inshuro eshatu. Njya kureba umukobwa turi gupanga guhura. Inkumi. Nta gakobwa nje. Kandi amafaranga yose ukuye hano uragenda uyamuhe. Waza ngo baramemba narayamarayo. Ampaye. Ubundi asabwa kuzana amabuye menshi cyane kugira bamembe. Warangiza ukahita ugenda umukobwa. Mfite agakobwa kankunda rwose. Kandi urayaga. Yaga? Oya, ntabwo njya mpfa kumuha amafaranga, muha make nyine ndagira. Nkamuha nk'iyi. None se uko bagira ibibazo wagira ngo ni intunze agana iki kigira ibibazo ra? Hagira ibibazo wagira ngo ni moto yapfuye cyangwa imodoka. Ubu abakobwa b'iyi minsi rero wa muhungu bagira ubu ngubu uraje utuboneye gutya bari kwikubita hejuru aramuganira ngo shiri ngo nkeneye amafaranga. Ah, yase bitwaye. Ase umuntu. Umuhe. Ase utwe ko nta mukobwa ufite mukundana? Oh. Njye niyo twaba dukundana kajana kujya uzana igiceri cyane cy'ijana cyonyine. Sha biri kure nk'izuba. Ntabwo nabyumva. Ese buyagara igihe byo mbwira Ariko nanone buretse gake. Hari n'uwo duhoze turi kumwe mu kanya mvuye mu rugo. Arambwira ngo njye kumuguza nimba ari puriza. Ubwo ni pizza. Nakwe. Nyibagura. Ni puriza. Puriza. Urumva? Kubera ko njye ntabimenyereye ibyo ngo mpanibere mu mafaranga ndi kwicira amafaranga. Ngo mugurire puriza. Ubu aragiye. Yagenda mwana, njye si uko nteye. Umukobwa kuko byashoboka, kuko abakire mujya muhura n'abakobwa mukundana, ahubwo ugasanga abantu nkatwe twikorera akazi k'ubujyaka kariho nitwe tubonye abakobwa dukundana nabo. Ubusase ubu ngubu tuneka rwose, ubu uraje mu kanya umushyire kambe ngiye. Oya, winjika se, ahubwo nkuboneye iki? Ndi kwibaza ukuntu ngiye kuza kukureba, ahubwo mise nanabireka iby'akazi. Mbese wabanza ugakora akazi, tukaza kubona umusaza mu rugo. Oya, nyine urabona ikintu ashaka, urabona boss hano ntabwo yampemba aya mabuye n'aya mara, kandi nsigaje nk'inshuro eshatu nk'izi. Izi? Ahubwo ikintu ashaka nyine, ashaka unize nk'uduhumbi tungaye nk'ibihumbi 10, unize n'icyangwa nyine njye kwirebera umubebe nimembwa hano, cyangwa se ndarara nyizanye amafaranga nyine. Urumva ejo ndakoresha uko nshoboye nyamareyo, ndahita nkuhemba amafaranga yawe neza. Cyabuyaga wasize ko ibyo ko nkuzi ko nkuzi. Njye nambura? Kwambura gusa se, ko ntabambura ukanayimanika ku migozi? Ariko ntambura abantu bamwe na bamwe, wowe sinapfa kukwambura. Urabizi ariko Icyo nkwemerera. Njye nta mikino ku mafaranga, unsange mu rugo nyine. Oya, ndagusanga yose. Tugende umpa imyenda wowe. Nasi chéri, nzama nambaye impeta kugeza ryari? Oya, sinzi. Wikanze. Are you sure, man? Uri kumwe na puriza? Ni puriza, ni puriza. Jesus! Mwisha wambwiraga. Uziranye n'inka. Ku giti nagenda naruha, naruha mama wanjye, naruha, naruha. Umwaka undanga usigaye nkahura nawe. N'uyu wambwiraga? Njye n'uyu nakubwiraga n'uyu. Umutima wawe. Ibihaha byawe. N'uyu nakubwiraga. Mara yawe. N'uyu. Ahubwo ni maraya si mara. Kararane na so. Kandi na puriza ko niyo wasariye. Nase chéri, wowe na Giti muziranye? Rekana n'iyo nyatsi, ahubwo va tujye kurya amafaranga. Amafaranga mabere ya nyoko, ayo mafaranga uvuga ushaka kurya, uzi ko ari Giti wayamaye? Sire nyama niwe yambwiraga uba ushaka. Nawe se uri imbwa nkawe? Uraza kumenya neza ko ndi imbwa ari ukubuza amafaranga yo kugura iyo puriza wiriwe uririmba kubera ryari. Wihagare nawe. Mpereza ibyanjye, gira vuba vuba. Giti, akira pe. Byose nibyo bindi uzumva kuramo. Ese chéri, aya mafaranga nta nubwo yari ayawe? Aba yanjye se kuko mabere ya nyoko, wowe Giti twigendere. Ariko n'ubundi imbwa ziramenyana.